Shamgal TV yanyemereye muri kano kanya. Ntabwo uba umwana w'Imana uyu munsi, ahubwo ikikugira umwana w'Imana, uba umwana w'Imana kuko n'ubundi mbere wari umwana w'Imana. Imana ibamugisha inshuti za Shamgal TV, ngewe mwumva cyangwa se mureba kano kanya banyita Mbanza Joshua, abansengera mu itorero ry'Ingando y'Urukundo ribarizwa i Kayonza. Nshimye Imana mu kubw'aka kanya keza mpawe ko kuba nasangira namwe ijambo ry'Imana. Suko hari indi mpamvu, ahubwo ni kubwo urukundo rw'Imana ni narwo rwatumye muri kano kanya mpabwa ano mahirwe, kandi ndashimira na Shamgal TV yanyemereye muri kano kanya. Tudatinze reka senge. Mbere yo gusenga ndasoma icyanditswe then dukomeze iminota mike cyane. Uwiteka Mana igira neza, ndagushimiye kuko uri Imana nziza, ngushimiye kubwanya kanya keza umpaye, ngushimiye kubwo waturinze ukomeje kuturindira munsi y'amaraso yawe, cyawe nikuzo n'ibibi byawe. Ngushimiye Mwami kubw'abana bawe barimo barakurikira kano kanya. Mwami igira neza ubamugisha, kandi ibyanditswe bigiye gusomwa ubumugisha, kandi Shamgal TV yagure Mwami, kuko Mwami irimo irakora umurimo mwiza kubw'umugeni wa nyuma w'iki gisekuru cya nyuma. Byose tubisabye twizeye ni mu izina ry'Umwami Yesu Kristo, amen. Ndasoma mu Baroma 8 mbere ku murongo wa 28. Haravuga ngo, kandi tuzi yuko kubakunda Imana byose bifatanyiriza hamwe kubazanira ibyiza, ari bo bahamagawe nk'uko yabigambiriye. Kuko abo yamenye kera yabatoranirije kera gushushanywa n'ishusho y'umwana wayo, kugira ngo abe imfura muri bene se benshi. Abo yatoranije kera yarabahamagaye, kandi abo yahamagaye yarabatsindishirije, n'abo yatsindishirije yabahaye ubwiza. Amen. Turasimbuka tujye ku murongo wa 36. Haravuga ngo, nk'uko byanditswe ngo, turicwa umunsi ukira bakuduhora, twahanijwe n'intama zimbagwa. 37 cyane ho nshaka kumwumva oya, ahubwo muri ibyo byose turushwaho kunesha n'uwadukunze, kuko menye neza yuko naho rwaba urupfu cyangwa ubugingo cyangwa abamarayika cyangwa abategeka cyangwa ibiriho cyangwa ibizaba cyangwa abafite ubushobozi cyangwa uburebure bw'igihagararo cyangwa uburebure bw'ikijyepfo cyangwa ikindi cyaremwe cyose bitazabasha kudutandukanya n'urukundo rw'Imana ruri muri Kristo Yesu Umwami wacu. Imana ibumugisha gusoma ku ijambo ryayo. Bene data, nk'uko tubisomye ahangaha mu Baroma, Imana yatumenye n'ifatiro z'isi zitarabaho. Amen. Yadutoranyije turi abana b'Imana. Ntabwo tugirwa abana b'Imana uyu munsi kuko tuza mu rusengero, ntabwo tugirwa abana b'Imana kuko twakoze neza, ntabwo tugirwa abana b'Imana kuko twafashije inshuti, ntabwo tugirwa, nubwo byose ari byiza, ariko icyo ngicyo ntabwo ari cyo kitugira abana b'Imana. Amen. Ahubwo ikitugira abana b'Imana ni iki ngiki, nuko ntabwo uba umwana w'Imana uyu munsi, ahubwo ikikugira umwana w'Imana, uba umwana w'Imana kuko n'ubundi mbere wari umwana w'Imana. Ahubwo uyu munsi si umunsi wawe, cyangwa se ntabwo ari uyu munsi umenywe, cyangwa se ushobora kuvuga yuko ari uwo munsi uhindukiye umwana w'Imana. Amen. Ntabwo uyu munsi aribwo wiswe umwana w'Imana, ahubwo wari umwana w'Imana mbere y'ifatiro z'isi zitarabaho. Niyo mpamvu kubakunda Imana byose, kubana b'Imana byose, ibi bibazaho, bifatanyiriza hamwe kubazanira ibyiza. Amen. Niyo mpamvu usomye ku murongo wa 31 aravuga ngo, none ubwo bimeze bityo tuvuga iki? Ubwo Imana iri mu ruhande rwacu, umubisha wacu ninde? Amen. Ese Imana ubwo iri mu ruhande rwawe, umubisha wawe ninde? Nta ndwara zishobora kukugeraho, nta bibazo bishobora kukugeraho. Imana iri mu ruhande rwawe. Ibyo byose bishobora kuza, ariko byose bifatanyiriza hamwe kugira ngo biguhe ibyiza. Haleluya. Ushobora kurwara, n'umubiri w'isi turimo, ushobora kugira ibibazo, ushobora guca mu bigeragezo byinshi,
amen. Ariko yaravuze mu ijambo ryayo ngo nzabana nawe ndetse muri wowe, nzaba muri wowe kugera ku mpera y'isi, amen. Nukuvuga Imana izabana nawe ndetse muri wowe, ntabwo ari ukubana nawe gusa, hanyuma yo kubana nawe izaba no muri wowe, amen. Kuko twavuye ku Mana turi gusubira ku Mana, we came from God and we are going back to God, amen. Ahangaha turi ntabwo ari ahantu twebwe twashyiriweho kuba. Umwana w'Imana ntabwo yashyiriweho kuba igihe cyose, imyaka yose kuba mu ngobyi cyangwa se muri Edeni ya Satani, ari ino si turimo. Hari indi Edeni dutegerejwe, hari indi Edeni dutegereje. Iyo Edeni ni Edeni y'Imana. We are in Satanic Eden. Ariko ntabwo turi abo muri Edeni ya Satani. Twavuye ku Mana turasubira ku Mana. Hari inzira Imana imwe yonye yadushyiriyeho kwiramirizamo, ni mu ijambo ry'Imana, amen. Niyo mpamvu turi igice ku ijambo ry'Imana. Niyo mpamvu ahangaha usomye ku murongo wa 37 uhere ku murongo wa 36 aravuga ngo nk'uko byanditswe ngo turicwa umunsi ukira bakuduhora, twahanijwe n'intama zimbagwa. Aragasubiza akavuga ngo hoya, ahubwo muri ibyo byose turushwaho kunesha n'uwadukunze. Ninde wadukunze? Ni Yesu Kristo. Kuko menye neza yuko naho rwaba urupfu cyangwa ubugingo cyangwa abamarayika cyangwa abategeka cyangwa ibiriho cyangwa ibizaba cyangwa abafite ubushobozi cyangwa uburebure bw'igihagararo cyangwa uburebure bw'ikijyepfo cyangwa ikindi cyaremwe cyose, bitazabasha kudutandukanya n'urukundo rw'Imana ruri muri Kristo Yesu umwami wacu. Haleluya. Nubwo waba urwaye, nta dini, nta kintu na kimwe, nta muntu ufite ububasha, ashobora nubwo yaba ari muremure, nubwo yaba ari umuremure mu kijyepfo, nubwo yaba afite ububasha ubwo ari bwo bwose, nta numwe ushobora kugutandukanya. Ndashaka kubwira ngo nta numwe ushobora kugutandukanya n'urukundo rw'Imana. Haleluya. Ese umva umeze ute iyo ubashije gusobanukirwa urukundo rw'Imana? Uyu munsi ndavuga ku rukundo rw'Imana. Mwene data, ibibazo urimo uyu munsi bishobora kuba ibibazo bitandukanye, bishobora kuba uburwayi, bishobora kuba imibereho mibi waba uri mu kano kanya. Ndashaka kubwira yuko atari yo ndunduro yawe. Hari Imana yumva gusenga, hari Imana dukorera nziza kandi yatumenye n'ifatiro z'isitarabaho. Turitwa abana b'Imana kuko twari abana b'Imana. Turitwa abana b'Imana kuko twari kumwe nawe. Haleluya. Uyu munsi turimo turagaragazwa, turimo arabaho kugaragazwa ko abana b'Imana. Haleluya. Tureke imbuto za Kristo zigaragarire muri twe ibihe byose. Haleluya. Tugende nka Kristo, tuvuge nka Kristo. Haleluya. Twambare nka Kristo, ibintu byose dukora tubikore nka Kristo, kubera yuko turi abasa nka Kristo. Haleluya. Turi abasa nka Kristo, bene data. Natinze cyane, ndashaka gusoma ahangaho umurongo umwe w'umuhanuzi mu butumwa bw'ibihe birindwi by'amatorero, the exposition of the 7 church ages. Aravuga ngo, umuhanuzi aravuga ngo, being one with the word proves whether you are of God. Being one with the word proves whether you are of God. Ngo kuba igice cyangwa se kuba umwe n'ijambo cyangwa se kuba igice ku ijambo bigaragaza cyangwa se bihamiriza neza niba koko uri uw'Imana. Spirit filled bigaragaza neza yuko wujujwe n'umwuka wera. The bride speaks the same word as does the Spirit. Umugeni avuga neza ijambo nk'uko umwuka urivuga. She is a word bride. Abari ijambo umugeni. Proving she has the Spirit. Arimo ahamiriza neza yuko yujujwe umwuka wera. The Spirit gives the word. Ngo umwuka utanga ijambo. If you have the Spirit, you will hear the word for your age. Ngo niba ufite umwuka wera, ubwo uzumva cyangwa se uzakurikira ijambo ry'Imana ryo mu gisekuru cyawe. Haleluya. Amen. Twese tuzi ijambo ryacu mu gisekuru cyacu. Buri gisekuru cyari gifite umuhanuzi wacyo. Ibyo ntabwo nshaka kubijyamo cyane, ariko ndashaka kubwira neza yuko igihe kuba uri igice n'ijambo,
kugaragaza yuko uri igice n'ijambo. Iyo tuvuze kugaragaza umuntu kuba agaragara nk'igice cy'ijambo, ni ukuba akora iby'ijambo rivuga. Haleluya. Ni ukuba agenda nk'ijambo uko rivuga, ni ukuba yambara nk'ijambo uko rivuga, ni ukuba atekereza uko ijambo rivuga, ni ukuba agendera mu gatsiko k'abantu beza nk'uko ijambo rivuga. Nk'uko Zaburi ivuga ngo hahirwa umuntu ugendera utagendera mu nzira y'abanyabyaha, nicana n'abakobanyi, ngo ahubwo amategeko y'Uwiteka ajyaho. Ni Zaburi ya mbere. Ngo ahubwo amategeko y'Uwiteka niyo yishimira, kandi amategeko ye niyo yibwira ku manywa na nijoro. Ngo uwo muntu azawuhanirwa n'igiti cyatewe hafi y'umugezi, cyera imbuto zacyo mu gihe cyacyo. Haleluya. Kuko amababi yacyo niyuma, igihe cyose akoze icyo azakora cyose kizamubera cyiza, kuko ababi ntabwo bamera batyo. Haleluya. Muza gusoma uwo murongo muri Zaburi ya mbere, igice cya mbere, mukomeze musome muraza kubibona. Ariko mushiki wanjye, mwene data ukurikiye kano kanya, Imana iragukunda cyane. Sobanukirwa urukundo rw'Imana uyu munsi. Gerageza usobanukirwa urukundo. Ntabwo tuzi aho ino si irimo igana. Bishobora kuba ari ibihe bya nyuma, kuko n'ubundi turi mu bihe bya nyuma. Ushobora kuba ari umunsi wa nyuma, cyangwa se ushobora kuba ari ibihe byawe bya nyuma. Mwene data, isobanukirwe. Haleluya. Umenye yuko wavuye ku Mana, umenye yuko usubira ku Mana. Ntabwo uri uw'ino si, mwene data. Isobanukirwa. Ibi ni ibintu buri gihe tubwirwa. Ariko reka uyu munsi wisobanukirwa, umenye yuko ibintu byose bikubaho bifatanyiriza hamwe kukuzanira ibyiza. Ibibazo urimo ntabwo ari yo ndunduro yawe. Byose hanyuma y'ibi hari ubundi buzima. Hanyuma y'iyi mibereho hari ubundi buzima budutegereje. Haleluya. Kandi nanjye nawe byaba byiza duhuriye kuri uwo munsi twishimye tunezerewe. Haleluya. Dushyira izina ry'Imana hejuru, kuko yabanye natwe, kuko idukunda, kuko yadutoranyije. Haleluya. Ufite umugisha kuba uriho kino gihe kandi ugakanya. Ufite umugisha. Haleluya. Uwo mugisha wawe wiupfusha ubusa. Uwo mugisha wawe wigira undi muntu. Haleluya. Usangize bene so, usangize bene data bashiki bacu. Haleluya. Bene data, turi mu gihe gikomeye cyane, ariko ibi byose abashyizweho ikimenyetso ntago marayika wica azabageraho. Haleluya. Nkuko yabanye n'Abayisiraheli muri Egiputa. Haleluya. Nkuko yabwiye Abayisiraheli ngo bashyira amaraso ku nkomangizo y'imiryango yabo. Uyu munsi, haleluya, ikimenyetso cyawe ntago ari amaraso atemba. Haleluya. Ahubwo uyu munsi iragusaba kugira ikimenyetso. Ikihe kimenyetso? Ikimenyetso cy'Umwuka Wera. That's the only thing that is required. Dukeneye Umwuka Wera, bene data. Dukeneye kumaramaza mu ijambo. Dukeneye kwisobanukirwa. Haleluya. Kugira ngo tubashe kugenda neza mu ijambo ry'Imana. Bene data, nabashimiye, ntakabaye mvuga byinshi, ariko ndanezerewe yuko byanga bikunda hari umuntu Imana ivuganye nawe, kandi ndabizi neza yuko muhawe umugisha. Imana ihumugisha Shamgal TV, kandi ndababwira neza ngo igihe cyose tugendeye mu ijambo ry'Imana, Imana izaba ku ruhande rwacu. Kuwiteka ari ku ruhande rwacu. Ababisha bacu ni bande? Mubisha wacu ni nde? Ntawe. So igihe cyose Imana iradutoranyije, iratuzi. Wihangayika. Imana irakuzi. Gira kwizera mu Mana. Zamura kwizera kwawe mu Mana, mwene data. Imana ibahumugisha. Ndabizi neza yuko mugoye muhawe umugisha, kandi tuzakomeza duhabwe umugisha hamwe nk'uko Imana izagenda ibishaka. Kandi mu by'ukuri ndabashimiye. Imana ibahumugisha. Shamgal TV, umuryango wa Shamgal TV mwese, abakurikiye mwese, Imana ibamere umugisha. Reka dusenge mu gihe dusoza. Mwami Yesu Kristo, ndagushimiye kano kanya. Uri Alpha kandi na Omega, uri itangiriro ukaba n'iherezo. Mwami gira neza, ngushimiye kubwira ijambo ryiza ritambutse. Uwiteka, reka abana bawe babashe kwisobanukirwa muri kano kanya. Umugisha Shamgal TV, abayikuriye umugisha, abayobozi bayo. Uwiteka ukomeze uyagure, kuko Mwami irimo ukora ibintu byiza, cyangwa se irimo ikora umurimo wawe. Mwami gira neza kugira ngo ijambo rya risakare ku mugeni wawe hirya no hino ku isi. Turagushimiye Mwami, kandi Mwami gira neza uhumugisha abana bawe bose, umugeni ku isi hose umugisha aho ari. Uwiteka ukomeze ubategure kubw'izamurwa. Uwiteka turagushimiye, byose tubisabye twizera mu izina ry'Umwami Yesu Kristo. Amen. Bene data, ndabinginze cyangwa se ndanabasabye kugira ngo mukore subscribe kuri no channel ya Shamgal TV. Ni channel nziza cyane, irimo irafasha abantu benshi cyane kandi hirya no hino ku isi.
si hano mu Rwanda gusa ariko no hanze y'u Rwanda, hanze y'igihugu abantu benshi bakurikira cyane Shamugabo TV. Nanjye ndabatera umwete wo kugira ngo namwe mubibonye cyangwa se namwe mumaze gukora subscribe, mu sharing ino link cyangwa se mu sharing ino channel ku bandi bagenzi banyu kugira ngo babashe kujya bahabwa umugisha na bino n'ijambo ry'Imana ritambukira kuri ino channel kuko nicyo yashiriweho. Imana ibamere umugisha. Shalom.